Bite se kire? Iminsi myinshi mwana. Komera cyane. Wabaga se ko nari narakubuze. Yewe, ibibazo siko byabaye byinshi ahubwo se uvuye ko mbona uturutse gira. Ntacyo nari ngiye gukora, nari ndi gutembera gutyo. Ase we, ko hari umuntu nabonye Musa yikora igitebo cy'imineke, yaba ari wowe? Yikora igitebo cy'imineke? Shangiye naho njya ncuruza imineke. Hafi yo ugiye ku isoko ntabwo ari wowe se? Oya, ntabwo ari njye, ahubwo kankubaze. Komera ukurwaye waje koroherwa. Arorohewe tu. Muri iyi minsi niyo mpamvu nawe waranyanjwanga kungeraho. Oya, muri iyi minsi naje kugusura, ngeze iwanyu papa warambwira ngo wagiye kwandera. Sinibuka izina yambwiye. Ushobora kuba nari nagiye kwa kaka. Ubwo birumvikana naje kukura nyine ngo ndebe ko worohewe, nuko ndakubura. Ubwo none menya ko uranzirikana. Njye rero nagize ngo mwanze kungeraho, ubwo bigaragare ko wabimenye nyuma ko nyine nari ndwaye. Ngo pe, ahubwo se wowe wari uri kujyayo? Nanjye nari njye hari imbere nyine mu rugo ngezeyo usanga batatetse, nanjye kure ko nigenza. Ahubwo se ubu ntabwo twajyana? Ke ntari bitugende kabisa. Shere wanjye nyabo urasi cya kirisi kiri kundatira shere wanjye. Ariko kaca hano buretse turaza kubona yewe we ukuntu cyamufashe pe agahinda we yewe siko yangara kumusoma buretse turaza kubona buretse. Ese Jackson ko maze iminsi narakubuze wari waragiye? None ka Gitumba. Naragushatse ngo ugere. Ahubwo mabuja we, ejo bundi numvishe uri kubwira ntuzanga zamamagare hagiye washakiraga iki buri? Uzi si ikintu nagushakiraga? Bambwiye ko ari wowe uzi ibintu byo korora inkoko, ndangira ahantu ho kugura inkoko nziza. Inkoko zimwe zitagira ibiro se nyaho zigira ibiro. Nyine za zindi ubona binini bifite ibiro na bya bintu biba biri hajya byita ibiki? Ibirokorokoro nk'ibi nimba ari ibikorokoroko n'ibikaraka nango mbiza, ariko mbona bifite ikirokoroko hano na hano ku musatsi bijya gusa mbega nkawe yari ukuntu inkoko zijya gusa nka mabuja. Ariko ushatse kuvuga ko ndi nango uri inkoko ahubwo nyine hari izo nabonye zijya gutega ari wari wareba hari inkoko ujya kugura ugasanga mbega zijya gusa nk'ugiye kuzigura nta biba birenze, ariko iyo ushatse ugura izisa nkaho kugira ngo usa wowe icyo ngusabye ni ukuzanshakira inkoko nziza isa nkaho kandi zororoka isa nanjye se wabona inkoko isa n'umuntu idasa nkawe. Ubwo uzazana isa nkawe niba uzi ko wabona inkoko isa n'umuntu, uzazana inkoko nziza zigira ibiro kandi zitera amagi menshi cyane, utari kuvuga ngo uragitera ngo uyu munsi ngo ejo yirenze, reka itera amagi menshi cyane inya buri munsi. Inya buri munsi se njye nkeneye amabyi y'inkoko. Ntabwo ukeneye se ifumbire? Ifumbire ntayo nshaka, njye nkeneye korora nshaka kubona amagi. Okay, ibyo ntitubitindeho, izo ndazibona ahubwo igiciro mbwira igiciro kuko ngenda nzagenda mbaza ati iyi nkoko ifite ikirokoroko kimeze utya nanga. Mbese izawe wazigurishije gute? Za zindi wari woroye nazo zari nziza, imwe wayigurisha gute? 8,000. Ni 8,000 bitavaho rwose, niyo mpamvu nkubwira ngo ati birakomeye. Okay, ntari binzaza tujyane nsanga ari nziza tuzaza. Yego mana nyiringabo. Gusa arasigaye ari indaya gucyara. Ngaho Jackson ari gutereta, ako ngomba kubwira Vava. Ndabacaho gutuka ngo njye kurahura Vavara. Kaco niruka. Ni kwa nyama y'imbwa. Ati cyo wowe kindi kuza kuguha amakuru kazungu. Oya sha mwana muteka mutwe yanyu nawe bimenye. What? Ati cyo kuki warungu yamenyo imbere. Hama mwatera no gukura igitanda cyami. Ntukindire ku nzizi. Uvugika abanza nkubwire. Zigutubuze ko umuntu atereta umuntu warangiza nawe ukajya kumutera. Tujye tuvugisha ukuri. Wowe na Teresa se ahubwo. Ariko shabwe nagaraje umuntu nabonye uri kumwe na Sharon arahita. What? No. Uri kujya he? Asubira ukumura ikima. Igira hano mbwira ukuntu usigaye uneretera umusha. Umva ngaha mbwira. Ikintu waje kundebera, mbwira ikintu waje kundebera. Sheri wawe bari kumugira hariya. Mbwira none ejo bundi niwe nabonye, none urambwiye ngo bari kuntereta undi sheri. Ejo bundi ryari se kandi? Maye nyumvire, ariko shamana tuzivugisha ukuri. Ni gute umuntu uzi ko abatereta undi muntu warangiza ukajya kumutereta ari wowe? Warabimbwiye se ubundi hajya ubwo warabibonye ndi kumutereta. Maye nyumvire, hanyuma ninde kumutereta? Jackson. None uriya mufashe noneho iriya rutame runini neza neza neza. Nahita nyimena. Ejo bundi niwe nabonye uri kumutereta none ngo na Jackson ngo yagezeyo. Asemana. Ibintu muri gukora gusa ntabwo ari byo pe. Aho se undi wambaye ndi kumutereta? Neza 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 nari mvuye guhaha nyina karindazi ko kunywesha icyayi yarahepfo. Ngeze ndebye sanga ndagaswe wamuhaye iminywa neza neza. Ubu nguko mwatangiye guhuza iminywa ejo nzasanga mwahuje ibitsinara. Imihanda yagoranye kurusha. Yewe musoma. Kamanze nkubwire. Sibyo none Jackson we musanzeho. Yararutamira na nyimena. Yakureba Jackson ibyo ari we mubivugana ko ngewe urambeshye. Ntabwo nanone nkibaza nanone. Mani nari ndi kumutokora, yari yakubwiye ko yatokora. Maye nyumvire indyarya z'iki gihe. None se indyarya gutse kandi nari ndi gukiza agasimba kari mu jisho rya Sheri wawe urumva nari ndi. Ibyo bintu se katigeze abimbwira noneho kugira ngo ubyumve. Nese gutokogwa ni ikintu umuntu abanza akakubwira. Ubu yari kuza ngo vava natokora ngo baranokora. Oya ariko ngiye hari ikibazo njya nibaza. Unzirije yuko natokoye Sheri wawe. Itonde manze nkubaze nyine. Umva nyine kamaze ngubwire. Ngiye ndibaza kutangiye gushaka kunteretera umugore nyihari. Ubu nipfa none uzaka. Ngo ndacyamutereta. Umva manze nkubwire. Bitewe n'umujinya ahubwo nari nazanye. Numvaga ndi bukwica burundu pe. Ahubwo ugize amahirwe. Sibyo? Kuba nzaniye amakuru nibyo. Kuba nzaniye amakuru. Umva mugabo manze nkubwire. Ahubwo wagashaka kungurira inzoga. Nkugurira inzoga? Ndayikugura se ngo uzayinyishyire. Ubu se ntabwo wari unyweye amenyo y'imbere. Umva shahama hamwe natwe nawe ukora n'igitanda cy'amenyo cyose ngo nyijyane. Ahubwo mbwira neza ukuntu Jackson ari hehe. Ubu njye nanakwihora amani. Dodo uratangiye. Intoki zanjye wari uzisonze b'amavi. Ihangane basi wenda wumvije umbwira ahantu Jackson ari na Sheri wanjye. Ibyo ngibyo bindi byihorere. Dore bari kumucumagura hariya hepfo. Bari kumucumagura hariya. Uciye hariya hepfo ukatanya hariya hepfo kwanuze. Hahandi ho wambonye ndi kumwe na oya nyine hahandi ho twahuriye. Uri kumwe nawe. Nese ubu ntabwo uri kubareba none aho. Bari kubanyereka neza neza neza. Ase wande kwe ntabwo uri kubareba. Uratangiye nakugereye mu kanya ahubwo. Ase mwana wande kwe nese ntabwo uri kubareba. Ni bari. Sawa. Sawa. Ariko se Sheri wawe hariya uwo muntu ukamureka uba uri kumuhora iki ngande. Sheri wawe hariya mubara ari kumwihorera. Kabanje kana ntabwo kubitisha imbere. Kandi Sheri bara niko wanyana y'imbwa. Urandebera. Nani soni uratereta Sheri wanjye ndeba neza neza neza. Katubivuge neza. Sheri wamwihorera. Uri kumuhora iki nk'ubwo ngubwo koko murapfa iki? Kudakwita imbwa byorora imisatsi. Mbese yakugiza tera. Nawe mutebe. Bumvaze ngo bari gukora. Yewe umva abaturage icara hamwe. What? Buretse. Ushaka kurwana situza. Oya, ushaka kurwana. Hari igihe umuntu yihangana. Abanza nkubwire. Umva muturage icara hanga umbwire ikibazo cyawe ndacyumva. Dore niyo ndaya nayo. Icara. Cyokoza gukundana nawe. Nyira mumbwire ikibazo mufitanye. Giti rwose ikibazo ufite pe. Nashatse umukobwa ariko nsanga ari indaya kabashobora cyane. Yamashwe babwira. Nkaduha ijambo nabuze kuvuga ngo ijambo. Uwo mukobwa murabana. Yamaye nka dada. Yewe niba tubana niba abana n'abandi bagabo sinzi pe. Gusa nyina agahinda mwarasezeranye. Oya twasezeranye ku murenge bwa buri buke. Tujya gusezerana no kwa padiri. None bigenze bite? Ariko aho nciye hose sanga bari kurya iminywa, bari kumurya iminywa, bamufashe ku rutugu, bamufashe ku bibero, ahantu hose bafatika. None bagakubitwa n'inkuba ubone njyewe nge namutera. Njye nyikiza noneho. Oya hajye. Icara. Singaho. Buretse. Nawe mugabo. Barana buretse. Inkwa tanyurana ukuntu yagize. Ndabibona. Nawe rero nambwira ikibazo cyawe. Nanjye ndabi. Kanza buretse. Agahinda ufite byo byonyine. Ceceka wa mbwa. Wambwiye. Mbwira nawe bimeze bite? Umugore yamamagaye mu gitondo. Uri kumva? Ngo ari business yenda kumbwira ngo ngende wenda kuza ariko numva business ariko wagiye wumva nyibwire iyo business byari iby'inkoko kuba nigeze gutunga inkoko yabonye norora ibintu bigendanye n'inkoko neza neza ibintu by'amatungo ndabimenyereye uwo mukobwa nuko ubwo yari business y'inkoko muri mwapanze ni business y'inkoko gusa hagati yanyu ni business yonyine ibari nibyo nari ngiye kugira atagira amahane ikiza manda ya shere wanjye kuki ugira amahane kuki buriya rero buriya nuko umuntu yihangana mbere yuko umukubita umuntu yakamuzogoye sibyo ariko gitifu ikibazo cyo kugira umuntu ariko ikibazo nuko nasanze ari kumusoma oya ntago yamusomye wabibonye nawe namusomye ryari ni kahise ni igitabo nenda gusoma ubu ni wamurengana ubu niyaharenganiye ko reba ukuntu inkweto ubu tuguciye amafaranga wabona amafaranga nakundi nizere ko bigenze neza niba ari iby'inkoko nta kibazo oya nizere ko bigenze neza nasanze nuko nasanze ari ntango biragenda none se urajya ngo tuguhe indishyi ko kutambeshyeye ari no kumuha akabizu pe vugisha ukuri ntabwo wasanze ko mwazigamo abantu bakuru wa mbere uzaza wubake cya kibuti hanyuma tujye kuzana izo nkoko wigeze wumva ntango yabikubwiye nese yagiye kubimbwira atarabikugejejeho imbwa nk'iyi ngo waharenganiye rwose gusa ariko nyine ihangane buriya komeza akazi kawe ariko njye ntango byabyira oya birangire namwe nizere ko nyine birangiye shiri ariko gusa nyine nta kibazo iyo nta kibazo ikomereza wigendera ngaho nyine murabeho ikomereza gusa nyine kugenda ntabwo bazagenda ariko sheri nawe ujye ugira kwihangana ntakundi none si ibi bintu uri kunkorera wowe iki se ka ubwo suzungura ngenda ibintu wankoreye hano hepfo ubwo wari uzi ko byarangiye niyo gitifu yakize 100% njye ntabwo wangena do mwene Jackson uramuzi rwose ahubwo ntabwo wangenda.